yubatse mu buryo bukomeye nanone kandi rwagati mu Kivu nyuma yuko FA Holdings ndetse n'abasirikare ba SADC bagaragaraga mu myitozo byavuzwe neza ko bahise bayipangamo ibindi bitero karundura byagombaga kwifashishwa ubwato haraswa E23 ku musozi wa Ndumba witibwira mana E23 yabatanzi bakorera gasha ubwato bwa mbere bwamaze gutwikwa E23 intare zasarambye muri zo operasiyo zikomeye n'ibikorwa bya gisirikare barimo kugeza ubu ntibakina turaje tugo operasiyo uko yagenze n'uko ibikorwa bya gisirikare bihagaze neza ku bikorwa bya gisirikare byinjirira umurwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru na operasiyo zikomeye ziri kuhumvikana sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande turanyarukira mu bambiro mu ijoro rishira kuri wa 20 z'ukwezi kwa 10 ibihumbi 2024 humvikanye amakamyo agera kuri 16 apakiye imirambo myinshi cyane kugeza ubitazwe ingwarunzwe hano mu bambiro ryari ndetse yagejejweho bivuye hehe birakekwa ko ari operasiyo ikomeye cyane kugeza ubu ariko nanone yaba yakozwe mu buryo bw'ibanga rikomeye ariko inkuru kugeza ubu yatugezeho turaje tuguhereza idoni dakantu ku kandi mw'abantu mwe ibiri kubera ku kigwa cy'imirwano bikomeje gukara mu buryo bukaze cyane amakuru turayafite nanone kandi Kongo yamaze gukaza ubwirinzi ndetse ikaza n'ingamba zikomeye z'ukuntu ngo igiye kurinda umupaka uhuza igihugu cyabo n'u Rwanda nyuma y'i Kongo n'u Rwanda ngo rwanze kuvana ubwirinzi ngo n'ingamba zafashwe kugira ngo hirindwe ibitero bishobora guturuka ku butaka bwa demokarasi ya Kongo Kongo imaze iminsi bifite ubwoba mu buryo bukomeye ariko nayo byarangiye ngo yimatatuye ngo ihazane ubwirinzi bukaze burinda amadorone ibikoresho bya gisirikare ibyo ari byo byose ndetse n'amakompora turakubwira neza iby'ubwo bwirinzi kugeza ubu ngo bwaje buruta ubw'u Rwanda ese buravugwaho iki turakubwira amakuru akomeye cyane kuri iyi ngingo nanone kandi SADC ngo yaba yahaye abasirikare bashya b'intarumikwa imaze iminsi itoza FA Holdings ngo bagiye gukora operasiyo zikomeza gucungura FA Holdings mu bikorwa bitandukanye na operasiyo zikomeye cyane ziri kumvikana mu rwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Goma umwitozo bahawe kugeza ubu ngo bivugwa neza ko ngo ari udasanzwe ugiye gukora agasha gakomeye turawukubwira kugeza ubu ngo bafitiwe icyizere gikomeye ese byavuye ku iyihe ngingo turabikubwira neza nanone kandi biravugwa neza ko Monisco yamaze kugeza abasirikare benshi gicanga baturutse mu gihugu cy'Ubuhinde bari muri ubu butumwa bwo ku butaka bwa demokarasi ya Kongo bwoherejwemo na UN turakubwira neza operasiyo bagiye gutangiza n'ibyo bagiye gukora byose turabifite bikubiye mu nkuru zikomeye ku mutekano politiki na diplomasi tugiye kwibandaho kano kanya ikaze mwese nanone nshuti zacu z'akadasoko muherereye hose maze twongere duhure dukomeze turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa maze mwikwe kubana natwe mu kandi like subscribe kuri buto mutuku mukore no kunzugera maze ubone tujye tubana 5 kuri 5 izi nkuru zikomeye ni inkuru zikomeye kandi zitandukanye kugeza ubu twinjiyemo duhereye neza mu makuru akomeye kandi yihutirwa na makuru atugezeho abaje cyane ku ruhande rwa FA Holdings na SADC nyuma y'uko E23 yohereje kompara igahitana ubwato bunini cyane bwa gisirikare buri mu mato arenga byibura 16 yaraherutswe guhabwa igisirikare cya FA Holdings kirwanira mu mazi by'umwihariko mu Kivu dore ko Kivu kigera ku bice byinshi kugeza ubu bya demokarasi ya Kongo by'umwihariko no mu duce turi kubera mu rugamba nkabwira mana Minova ndetse na Goma kugeza ubu nayo idahwema mu kumvikana mu rugamba E23 kurasa ubu bwato bwagwemo abasirikare barenga 15 biri mu bwoba bukomeye kugeza ubu FA Holdings yagize nyuma y'uko nanone E23 ngo ivumbuye amakuru y'ingenzi kandi akomeye cyane ko ubu bwato butari gukoreshwa muri izi misiyo kugeza ubu z'imyitozo ahubwo ngo ziri gukorwa kugira ngo hatatwe bimwe mu bice kugeza ubu E23 ifite byegereye Goma by'umwihariko ngo bishobora kuba biteje akaga gakomeye kuri FA Holdings ndetse n'icyugazi mu rwego rwo kugira ngo bahashe izi ngabo z'intare zasarambwe zakomeje kugutuye mu rwa makuru ibyo rero ntibyabahiriye E23 yabivumbuye kare iboherereza misiri irabaturitsa mu buryo bukomeye indi ntambara karundura kugeza ubu yongeye kumvikana kugeza ubu n'ubwo bukomeye no kongera kumva neza neza ko E23 kibari hafi kandi kibarya runono mu buryo bukaze imirwanire yakinyeshamba kugeza ubu ikomeje gukoza isoni bikomeye FA Holdings mu buryo bukaze cyane kuri iki kibuga cy'imirwano amakuru ava neza neza muri ibikorwa byose na operasiyo E23 irimo ntabwo iri guhagahenge FA Holdings muri uburyo bwose irimo imipango yose bari gushaka gupanga bari gusanga bayizi kugeza ubu ku kibuga cy'imirwano ntabwo biri koroha na gato imirwano aho igeze kugeza ubu ngo naho umwana arira nkina ntiyumve aho bukera E23 giraje yiharira ikibuga cy'imirwano burundu nyuma y'uko ikomeje gupanga ibitero shuma ndetse bya kinyeshamba bikomeje gushegesha no gutesha umutwe abasirikare bari muri ibikorwa bya gisirikare byo kurwanya n'ubundi E23 ngo itinjira Goma kwa resiyo ya FA Holdings muri iyi minsi
imaze iminsi yarashize imbaraga mu kurwanya 23 mu bice bitandukanye bikikije Goma, ariko intare za Salambwe zagaragaje ko yagaraho guhambaye cyane muri iki cyumweru cyose turi gusoza kugeza kano kanya ku tariki ya 20. Ibintu byose byabaye ya sosi yaguyemo inshishi ku ruhande rwa leta rwabuze neza tekanike yishobora kwinjira 23 ngahantu have, dore ko yamaze kwashinga imizi no kwerekana ko nta by'imikino bihari muri izo operasiyo n'ibikorwa bya gisirikare bigezweho neza ku kigo cy'imirwano neza neza. Dukomeje gukurikirana akantu ku kandi mu makuru atandukanye. Nanone kandi musaha zijoro turagarutse Goma neza neza mu rwa mukuru rwa gatano Mugunga, aho ngiye kugaragara amakamyo menshi agera ku 10 cyangwa se 15 ubaze neza, yaratwaye imirambo myinshi kugeza ubu bitazwi neza ngo yapfuye ryari. Ariko nanone ngo operasiyo yakozwe yo kuzihitana cyangwa se iyo kugira ngo abasirikare bapfe ntibyigeze bivugwa, nyuma yuko ngo video zongiye kubonwa n'abantu kugeza ubu. Nanone kandi FARDC yabikoze kugira ngo hatagira umwe ibi bintu cyangwa se ngamenye niyo byabereye. Ariko amakuru dufite kugeza ubu twamaze gucakira nuko ari operasiyo zikomeza kuzwe na 23 muri iki cyumweru. Tumaze iminsi tubabwira ibyinjirirwa ry'abasirikare ba FARDC na SADC mu bikorwa bidasanzwe bya 23 byo kwinjira umurwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Goma, by'umwihariko muri operasiyo Karundura zikomeza gushegesha igisirikare cya FARDC. Abasirikare benshi bamaze iminsi baturagurwa bapfuye, bamaze iminsi barundwa hano mu bambiro mu birindiro kugeza ubisa nk'ibyatawe ndetse bitakigirwa bikontrola. Nyuma yuko SADC abasirikare ba FARDC ndetse n'abawazarendo FDL nazo zose zihashize 23 batinya ko yahuri bagabaho ibitero nk'ibi ngibi. Imirambo myinshi yamaze iminsi irundwa ahantu bivuga ko ishobora kuba yaragihitanwa mu buryo kugeza ubutigeze bisobanuka. Nanone kandi ngo bagatekereza 23 ubundi ngo bakagira ngo n'amabandi, ubundi ngo bakagira ngo n'abasirikare ngo babinjire bakabicamo cyangwa se ngo bamwe bashamiranye baricana. Ibintu ngo byakomeje kuba bibi kurushaho nyuma yuko ngo bakomeje kugwira mu buryo bukomeye. SADC yo ntikikoza mu bambiro, dore ko ngo bivugwa neza aka gace kahindutse zone netre y'ibikorwa bya gisirikare kugeza ubu by'ubwicanyi Karundura butajya busobanuka neza mu buryo kugeza ubu bw'imirwanire n'urugamba ruhora rwumvikana ku kigo cy'imirwano. 23 nayo bivugwa neza ko yatejemo muri aka gace ikabimaze iminsi itesha umutwe ndetse ikora ibishoboka byose kugira ngo umwanzi ahabuke ndetse anahahamuke mu buryo bukomeye, atazongera kubinjira mu bice bitandukanye birimo na Sake. Amakuru none dufite ibitero bikomeye bihora bibera hano muri aka gace. Nanone n'abasirikare bamaze iminsi bicirwa Goma rwagati muri operasiyo kugeza ubu zidasobanutse, ariko nanone zikorwa n'intare za Salambwe mu buryo bw'ibanga rikomeye benshi bakunze kwita silent mission, arizo zahitanye abasirikare bangana gutya kuri uru rwego. Nanone kandi bikaba bivugwa ko barigwa muri 60 cyangwa se 70 igenekerereje n'uburyo kibatwawe, nyuma yuko aba batwari bambaye ibyenda birinda kwandura cyangwa se kuba wanduzwa n'umuntu wapfuye cyangwa se ugize umwaku akaba amaze iminsi yarapfuye. Abasirikare bose bapfuye bakaba higanjemo abawazarindo, abaspecial forces bahibu ndetse ngo n'abari bari ku burinzi bwo kurinda ibikorwa bitandukanye no gushaka amakuru ngo y'ubutasi yaba ya 23 cyangwa se nayo ibitero bya 23 byinjira muri aka gace. Kugeza ubu ibikorwa bya gisirikare bikomeje kujegeza ndetse no gutesha umutwe FARDC mu buryo bukomeye ku buryo itazi icyo yakora. Muri izo operasiyo zose za gisirikare ziri kumvikana neza mu rwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru zimaze iminsi zarazengereje ubutegetsi bwa Kinshasa mu buryo bukomeye, ku buryo nabo bataze bacira nabo babuze bacira nabo bamira. Nanone kandi bakaba bibaza uko bizagenda bikabayobera mu buryo bukaze, nyuma yuko nanone ingamba zikajijwe ibintu bikadugera mu buryo bukomeye. 23 iri muri uyu murwa mukuru ntikina muri ibikorwa byose bya gisirikare ngo kuko byifashe neza neza muri uyu murwa mukuru. Ariko nanone tubibutsa ko amasasu, ibikorwa by'ubugizi bwa nabi n'ibindi byose byumvikana mu joro rwagati bimaze kuba akamenyero mu buryo bukomeye hano Goma rwagati, byo byakomeje kugeza na naka kanya i Goma ntago batuje ubwoba n'ibikorwa byinshi bya gisirikare, operasiyo zihoraho, abajura n'ibindi byinshi. Ndetse ngo uyu mujyi wamaze guhinduka ville de morte, ntushobora kuzigera ugira umutekano, byo byamaze kuba confirmed ibintu byamaze gukora kurushaho ngo kuko byifashe neza na situation ihari kugeza ubu kugiye wakemerwano ku butaka bwa Congo. Si ibyo gusa, reka nanone tugaruke neza kubwira inzi bwa FARDC kugeza ubu yamaze kuzuza neza ku mipaka ibahuza na Repubulika y'u Rwanda. Nibikorwa kugeza ubu bimaze iminsi byumvikana bisa nk'aho ari guterana amagambo, nyuma y'uko Repubulika y'u Rwanda yatangaje neza ko ingamba zafashwe z'ubwirinzi kugeza ubwirinzi bukomeye neza ku mipaka ibahuza na Demokarasi ya Kongo, mu rwego rwo kwirinda ko hashobora guturuka intambara kugeza ubu yagirwamo uruhare rukomeye na FDL zakomeje gushyigikirwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa. U Rwanda rukavuga ko igihe cyose zitararimbura
gutegurwa urwanda rudashobora gukuraho izingamba nyuma yuko nanone igihugu cya demokrasi ya Kongo gikomeje kubyitiranya n'ibiganiro byumvikanye Rwanda bihuje intumwa z'u Rwanda zari zikuruye na Nduhungirehe ku ruhande rwa Kongo bagakurirwa no bitakaye kwamba Wagner baganiye ku bintu byinshi ariko efuderiza ku mwanya wa mbere mu bateje inkeke ndetse n'ikibazo gikomeye muri aka karere muri rusange ibyo rero bikaba byaratumye u Rwanda ruvuga ko rugomba gukora ingamba zikomeye cyane z'ubwirinzi ndetse ng'igihe cyari cyo cyose u Rwanda rwahita narwo rwishora mu bikorwa by'intambara kugeza ubu igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyatangiza dore ko n'abayobozi b'iki gihugu aribyo bahoraga bahamiriza kugeza ubu rero nabo babonye ko u Rwanda rwakomeje guhamya izo ngamba ndetse bagakomeza kuzigira kwa kundi twese twumva ko ari ukuzihamiriza igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kimatatuye nacyo kizana ubwirinzi bw'ikirere bari bamaze iminsi babitse ngo muri Arsenal ikinshasa babugejeje ku kigo cy'imirwano neza guhera ku munsi w'ejo ni ku tariki ya 19 bigeze kuri tariki ya 20 muri iki gitondo ngo bugaragara mu bice bitandukanye birimo Nyiragongo hafi neza na Goma no muzindi nce kugeza ubu zishobora kuba ngo ziteje akaga batekereza ko zabamo infiltration cyangwa se zishobora kwinjiramo ibisasu n'ibindi bikorwa kugeza ubwo bya gisirikare bishobora kuba ngo ari iby'ubutasi biturutse ku butaka bw'u Rwanda ubwirinzi bwa RST buvugwaho kuba ari ubwirinzi buhambaye cyane bushobora guhandura amadrone bushobora nanone kumenya igice mu kirere bushobora kuyobya amakompora bukayarasiraho akiri nanone kandi ngo bushobora kuba bwakora izindi misiyo zikomeye zirimo gutuma umwanzi adashobora gupfa kwinjira ku butaka kuko yiboneye bukaba ubwirinzi buhambaye cyane nabwo bwavuzweho kuba buhinda kubi nanone kandi bugakoreshwa n'ibihugu kugeza ubu bigezweho birimo na Ukraine amakuru dufite kugeza ubu nanone y'ubu bwirinzi karundura bwagejejwe aha buri hasi cyane y'ubwo u Rwanda bukoresha kugeza ubu nabwo bwakanze bwitwa C-56 ubwo bushobora no kurekura bombe zikaraswa ashakwa hose ndetse naho shobora kuraswa hose hose ku butaka bwa demokrasi ya Kongo hifashishijwe ikoranabuhanga yewe nta n'umuntu kugeza ubu ubikontorora kugeza ubu ibyo byose birasa nk'urugamba kugeza ubu rukomeje kumvikana mu buryo butandukanye nyuma y'ibi byose n'izi ngamba zikomeje kumvikana neza mu bikorwa bya gisirikare bikakaye biri kumvikana ku butaka bwa Kongo muri ibikorwa byose twari tuvuzeho haruguru nanone kandi reka tugaruke kuri MONUSCO kugeza ubu yivanze mu rugamba nyuma yo guhabwa uburenganzira na kanama k'umuryango w'abibumbye guhera mu kwezi kwa kabiri k'uyu mwaka turimo 2024 bamaze kugeza ingabo zabo nyinshi cyane kicanga ziteguye nyuma y'iminsi kugeza ubivuga ko izi ngabo zari zimaze iminsi ziri kuvuga ko zigiye kurwanya 2023 mu buryo kugeza ubu bwihoraho ubu bamaze kwitegura bahabwa intwaro zikomeye n'ibifaro bya gisirikare bagiye gutangiza urugamba kuri 2023 rubasubiza inyuma ngo bageze rwose ngo ntakuba ngo batabaye kuhagarikwa ngo bereke igisirikare cya Kongo ko nabo bafatanyije nabo 2023 yakomeza kubinjira na mpaka ibafatanye umurwa mukuru ngo kandi barebera muri ibikorwa byose bihora byumvikana umunsi ku wundi nanone kandi ku rundi ruhande biravuga neza ko SADC iri kwigamba bikomeye ko hahe FARDC abasirikare b'intarumikwa n'abasirikare rwa mu 2200 bamaze iminsi batozwa mu buryo bukomeye ngo batozwa ibya operasiyo za gisirikare z'akataraboneka kwinjira ndetse no kuneka umwanzi gukora ibikorwa bikomeye cyane byo gutuma umwanzi umutesha umutwe ndetse ngo ntagire ikintu na kimwe ageraho ibyo bikorwa byose kugeza ubu ngo bikaba byamaze gushirwa mu bikorwa bigahabwa FARDC mu buryo bukaze abasirikare batanzwe ngo bagiye gukora ibikorwa bikomeye bijye gutuma 2023 isigara iri kwicuza impamvu ngo yateye ibirinduro ndetse ngo ikanataka FARDC none kandi ngo kuva mu duce yafashe ngo bigiye koroha cyane muri iyi minsi kugeza bavuga ko bo bagiye gukora operasiyo zo kwisubiza inyuma mu buryo bwa nyabwo nta kintu na kimwe kugeza ubu bitayeho amakuru dufite rero uru rugamba rw'injyana muntu rugiye kuba urw'urupfu bya nyabyo ku butaka bwa Kongo ibintu biri kubabira kugeza ubu bikomeje kuba kasa mutwe ntago byoroshye ngo kuko amakuru kugeza wabyutse avugwa ndetse nagezweho kugeza kanuka ameze muri aya makuru na operasiyo zikomeye z'ibikorwa bya gisirikare ku butaka bwa Kongo mu nkuru zikomeye kaze nanone mu nkuru zikomeye kano kanya twongeye kwinjiramo duhereye neza igoma mu rwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru turahera mu makuru akomeye kugeza ubu yongeye kumvikana nkashimishije ku ruhande rwa M23 nyuma yuko iyobeje amakamyo agera kuri atatu yose amakamyo biragizwe n'imbunda ndetse n'ibisasu karundura ndetse n'indi kamyo imwe yuzuye imiti zagombaga guhabwa abasirikare bari hano muri Nyiragongo nanone kandi mu bufasha bwihutirwa cyane bari bahawe na FARDC M23 irabiyobya birabifite katuze tugwe neza uko operasiyo yagenze za sarambwe ntiziratinyitse mu buryo bukomeye muri aka gace nanone kandi turinjira mu kibira abasirikare 14 bari baraburiye urengero bamaze kugaruka ari bazima nyuma yo kururongotana iminsi myinshi bari kwirukanka muri komine y'Amabayi barabuze igaruriro ariko nyuma yo kuboneka bo bita koloneli
hatunga yatanze ubuhamya bukomeye bw'ibindi bintu mutari muzi. Amakuru yo muri iki kibara akomeje kwisukira nyisa ku yindi n'umunota ku wundi. Turaje tugwe neza operasiyo n'ibikorwa bya gisirikare neza neza. Amakuru arambuye cyane twamaze kugutegurira gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Si ibyo gusa, FDLR imiryango yabo barigoma hano barakomeza kugenda bimurwa ikitaraganya nyuma yuko ngo bigenda bishira bishirira kugira ngo bahamagaze RDF ifatanye na FARDC mu bikorwa na operasiyo zikomeye zigamije guhiga intera hamwe n'abandi bagizi banabi benshi bakora ibikorwa kugeza ubyiswe iby'ubugizi bwa nabi, maze ubundi ngo bashirwe ku murongo bakubitwa ivumbi ritumuke hakoreshejwe operasiyo kugeza ubuzihuriweho. Aba basirikare baragenda bakora ibishoboka byose kugira ngo batazigera bagaragara ngo FARDC itazigera inaberekana ngo ndetse n'u Rwanda ruzababure. FDL rikomeje kuba ikibazo gikomeye mw'abantu mwe, dore ko no mu kibira riri kwicisha abantu ku butaka bwa Kongo bikabuko, ndetse ngo ibintu yakoze ubu bimaze kuba kasa mutwe. Imyaka 33 abasirikare ba FDL bihishe mu mashamba no hirya no hino mu Burundi ndetse no ku butaka rwa demokarasi ya Kongo bari gukora icyo bise ibikorwa bikomeye kugeza ubije kuzabazengereza mu buryo bukaze cyane. Si ibyo gusa, turagaruka nanone muri rwa rugamba rw'amagasa n'imijugujugu y'amabombe isake. Hahandi mwese mwozi muri rwa rugamba rutajya rwiburira tugubwira neza ibya pudete zigezweho. Turinjira Bwiramana na Minova tuguha amakuru agezweho kugeza ubakomeje kwavugwa bikubiye mu nkuru zikomeye ku mutekano politike na diplomasi. Twongeye kwinjiramo kano kanya. Ikaze mwese nanone inshuti zacu z'akadasohoka muherereye hose, twongere duhure dukomeze twumve byose bikomeje kuvugwa, maze mwibuke kubana natwe mu kandi like subscribe kuri utomo tuko mukore no kunzugira, maze ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Duhereye amakuru yacu neza neza muri operasiyo zikakaye zongeye kumvikana. Turahera mu kibira hano ku butaka bw'u Burundi muri cya gihugu cyenyegeje kiyobowe na Evariste Ndayishimiye. Nanone kandi gikomeje kumvikana amakuru atari kurangira, ubu noneho ibiri kumvikana kugeza ubu biteye ubwoba muti biteye gutarera. Ubu harumvikana amakuru y'abasirikare kugeza ubu bagera kuri 14 bari baraburiwe irengero bari kurongotana muri amashamba, ngariko nanone hakabamo babiri muri bo barukotse operasiyo ebyiri. Kugeza ubu ya mbere yari yabaye yiswe inkuba, ya kabiri ikaba yitwa Misumari. Yeje ubundi yahereye ku tariki ya 14 mu joro rwagati rushira 13 mu 2024 mu kwezi kwa 10. Iyo operasiyo yabaye akasa mutwe mu buryo bukomeye kuko amakamyo menshi cyane ngo yikorera inkwi ndetse n'ibindi bikoresho by'abasirikare ari yatunze imirambo, ahubwo ngo imirambo ni myinshi cyane kugeza na n'isazira cyavanwa muri iyi kibira zijyanwa mu bice bitandukanye kugeza aho zizashingurwa ntiharamenyekana. Amakuru ahari rero abasirikare bakimara kuhagera wabita Koloneli Hatunga bakunda kwita Hatunga ubu yamaze kugera neza mu kibira atanga idonido akantu ku kandi, kuko byagenze n'uburyo kingo bacitse ku icumu bagatangira kururongotana ndetse banahunga mu buryo bukomeye. Inzara y'umusaraba baciyemo itegwa mu buryo bwa nyabwo. Bavuze ko abasirikare babaga baha ibitero kugeza ubu na n'ubu ngubu batari babamenya, ariko masike bambara uburyo kibafite imyitozo uburebure bwabo n'uburyo kiba bameze benshi ngo bari kuvuga ko ari bigenda juru, ngo ahubwo batemeye ko ari abasirikare kuko imyitozo bakoresheje bari kubica kugeza ubu hambaye cyane. Bagenzi babo ngo bagerageje kurwana ngo ariko babona ko abantu barwana nabo rwose ngo arabicanye ruharwa. Abasirikare karundura kugeza ubu bakoze operasiyo noneho bakabicisha imisumari, ibyuma ndetse ngo n'ibindi bikoresho bya gisirikare bitazwi. Mu gihe ubwa mbere ngo bari babicishije udushoka, abandi ngo bakabicisha imbunda ziriho silenta, ariko ubu ngubu ngo siko byagenze. Ubu izo operasiyo zikomeye zakomeje kubyara uruntu runtu nyuma yuko haguyemo n'umwe mu bakomeye kugeza ubu baturutse mu muryango w'ibukuru, ariko noneho kwa Angelique kugeza ubu Ndayishimiye umwe mu bagore ba President Evariste Ndayishimiye kwa General Neva nawe waguye muri iki gitero. Ibikorwa byose kugeza ubu byamaze kumvikana nk'ibyashigisha ubutegetsi bw'u Burundi ku buryo bwa buzo gucira nayo bamira, ari nayo mpamvu natwe twateye agatebe kugira ngo tubabwire ibya operasiyo n'ibikomeje kumvikana kugeza ubu biri gushegesha ndetse bigatesha umutwe ubutegetsi bw'u Burundi bukaburaho ubuhungira mu buryo bukaze cyane. Amakuru rero atari ivumbi kugeza ubu aremeza neza ko Hatunga avuga ko nta muntu n'umwe ushobora kurwanya aba barwanyi batojwe mu buryo bukomeye, bashoboye ibya gisirikare, bazi neza ibyo barimo, ibikorwa bakora kugeza ubu biri ku rundi rwego udashobora gupfa kubyisukira mw'abantu mwe, ngo kugeza kuri aka kanya ngo nabo ntibazi neza uko bashobora kubigenza ngo kuko birakaze cyane. Gusa nanone ngo bagerageje kwirwanaho babura n'umwe bashobora gukomeretsa cyangwa ngo bagire icyo bamutwara, uburyo baba bipambye bambaye imyenda zikomeye ahantu hose ndetse nanone bari kureba neza ngo nta muntu ushobora kubarwanya ngo batsinde, kabwo ngo nibongera kugaruka hano ngo bazatsinda za FDL zose ziri aha hantu bazice bazimare kuko
ariko noneho ngo bisha benshi cyane ndetse umva ari ukuzamuka ku buryo bamaze kugera kuri 700 bavuye ku 130 birakaze cyane hano mu kibira mwa bantu mwe amakuru avamo arakomeza kugenda bubutitsa ibyo ari byahishwe bitari bizwi ndetse n'ibindi byakomeje kugenda bigirwa ubwiru byose birajya hagaragara bari gupfa nabi byanyabyo ntago izo operasiyo zo gutera u Rwanda bazazicika ngahubwo bose bazapfa bashire ibintu byakaze mu buryo bukomeye amakuru yo rwose yakomeje kuba kasa mutwe nanone kandi reka dukomereze ku butaka bwa Kongo mu nkuru zikomeye tujye guhera igoma rwagati muri operasiyo rutura kugezwe M23 zikomeje kumvikanamo nanone kandi ziri gushegesha zikanatesha umutwe ubutegetsi bwa Kinshasa mu buryo bukomeye muti biteye gutereraneho hari mu gitondo cyo kuri tariki ya 19 kwa 10/2024 no operasiyo karundura kugeza ubu M23 yamenye ko FARDC imaze kuzana amakamyo byibura gera kuri 3 abiri yuzuye imbunda rutura zirimo na mota ibisasu bishirwa muri BM21 amakompora ndetse n'amagrenade ndetse bikavugwa neza ko babazaniye na magazine zuzuye mu bakarito ibi byose bikaba byari bizanwe neza hano byibura mu shamba rya Nyiragongo neza neza mu metero bitageze no kuri 3 byonyine ngo kandagire ku butaka bwa Goma byari bizanwe abasirikare ngo bari gutaka ko bakeneye intwaro karundura bagatangiza ibitero bikomeye kuri M23 gusa ntago byabahiriye ibyomba bakoresheje M23 yabiyobeje maze ubundi itangira kuvugana nabo irabayobya aba bangaba bose batwaye izo kamyo bazerekeza muri no M23 igenzura bashiduka bari kumwe nabo barabasohora neza cyane nta n'ikindi kintu kibaye habe n'isasu habe rwose n'uwafashwe ngo byiburagirirwe nabi ahubwo bahise bambikwa kando y'izo kamyo zose baraziyobya bazijyana muri no M23 igenzura ubutayari M23 yibitseho imbunda z'amatoni amasasa atagira ingano ibisasu karundura ndetse n'imiti kugeza ubuza zizana abasirikare bivugwa neza ko bari muri rishamba rya Nyiragongo baramaze iminsi batabaza bavuga neza ko ibitero M23 yabagabyeho abasirikare bakomeretse nibyo kurya ndetse no kubarinda ibindi byose bishobora kubagirira nabi ngo byose bari babikeneye ariko bikaba bifitwe na M23 inkuru ikigera neza neza ko bitaca rigonzo kuri ubutasi na bwana njiko kayiko ukora operasiyo za sokora e na sokora de barize mu buryo bukomeye hafi no gushaka kwiyahura ariko nanone batanga raporo mbi bavugwa neza ko kugeza ubashobora kubihanirwa vuba bidatinze ahubwo bagashiduka bari no mu nkiko bashinjwa gutanga ibikorwa bya gisirikare kuri M23 ngo bizagira gahunda zikomeye muri operasiyo ziri kumvikana muri Kivu y'Amajyaruguru ibi bintu byamaze gukara neza neza ntago byoroshe mu byumve neza intare zasarambwe na makuru meza kubyina insinzi kugeza ubu bwa mbere dore ko deployment n'ibikorwa kugeza ubu bya gisirikare bakomeje kugenda bifata bugwate isa ku yindi n'umunota ku wundi tudatinze cyane reka twinjire neza kuri FDL ziherereye hano Goma nanone zikomeje kwidegembya mu buryo bukomeye bitacira imwami ngo yamaze kuziha oda ikomeye cyane ko imiryango yabo ziri muri uyu murwa mukuru zishobora kuzamenyekana igihe cyose RDF ngo yinjira ku butaka bwa Kongo igiye gufatanya na FARDC bityo ko bagomba guhita bahunga ikitaraganya bakava muri uyu mujyi ibitari byo bakazahura n'ibyago bikomeye ubu ibyo byatangiye bari kwinjiraho bita kawuzi biega bari kutegerezwa kugeza ubu andi mabwiriza masha nubwo hano kawuzi biega ariho habaye ibirinduro bikuru kugeza ubu muri Kivu y'Amajyepfo bizajya byakira FDL ziri kuva mu bice bitandukanye gusa ubu FDL ziracyari ikibazo gikomeye kuko zishe umubano w'u Rwanda ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kugeza ubu ngo bikavamo n'urugamba no kwangana byeruye bikaba n'ikibazo gikomeye kugeza ubu gikomeje kumvikana nk'icyatumye kugeza ubu u Rwanda rufata ingamba zikakaye cyane zo kurinda imipaka n'ibice kugeza bihuza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'u Rwanda ntabwo byoroshye kubera ko muri iyi minsi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo irashaka ko izo ngamba zigabanwa nanone kandi ngo zigashirwa ku rwego rwa zeru maze umubano ugakomeza nanone kandi M23 ngo igashira ibirwanisho hasi dore ko yamaze no gutumirwa mu nama y'u Rwanda iby'agahenge kugeza ubu bavuze ko bagombaga gushyiraho ntikigeze kumvikana ahubwo urugamba rwakomeje ku butaka bwa Kongo ntabwo ibintu byoroshye birakomeza kugenda biba bibi ndetse biba bibi cyane kubera ko nanone ntabwo byigeze biba byiza bera gato ibintu nguko uko byifashe Nyiragongo ndetse no mutundi duce igoma rwagati ndetse n'isake urugamba naho ntirworoshye M23 irakomeza gusatira ibice bikomeye yataka goma mu buryo bwa nyabwo operasiyo n'ibikorwa bya gisirikare bikumvikana isake ubwo mu byumva twamaze kubigiraho M23 yongeye gukaza ibirindiro gukaza intwaro ndetse n'abasirikare deployment z'akataraboneka n'ibindi byinshi kugeza ubu biri gukorwa kano kanya turahabaye turi kubikurikirana akantu ko kandi tumenya neza ibigiye gukorwa ibigiye kuvugwa n'ibikomeza gukorerwa ku kigo cy'imirwano duhari amakuru akomeye cyane turakomeza tuyakurikirane tunakugeza akantu ku kandi kuri operasiyo rutura kandi karundura ziri kumvikana neza ku kigo cy'imirwano ku butaka bwa Kongo si ibyo gusa
byabaye noneho mu kibiri ibintu bihinduye isura mu buryo bukomeye amakuru akomeye kugezwa tugeze none nategwa mu buryo bukomeye umwisenge neza w'umugore wa General Neva yaguye mu kibira mu bitero bya Robert kugeza ubu bitaramenyekana ko ubu byakozwe n'operasiyo zikomeye kugeza ubuzonge guhindura isura nyuma y'amakuru mashya ari kwisukiranya ubutitsa kugeza ubukano kanya harandi makuru aturutse neza mu kibira yemeze neza ko ubu ari yo operasiyo ikomeye cyane yababaje Neva gusumba n'iya mbere yabanje operasiyo yumvikanye guhera ku tariki ya 14 na tariki ya 15 mu ijoro rwagati y'abasirikare b'intarumikwa bari bitwaje udushoka bitwaje imbunda zirasa imisumari imaze ubundi bagakora amakazi bikomeye abasirikare biravugwa ko umubare w'abapfuye burya ari mwinshi cyane ahubwo renza abasirikare 600 amakuru kugeza batugeraho yemeze neza ko ari operasiyo ikomeye cyane yababaje Neva mu buryo bukomeye akaba ashaka kwihorera mu buryo bukaze cyane operasiyo akantu ku kandi ubutwaye ikurikiranye mw'abantu mwe amakuru ari kuva mu kibira ni mabi cyane ntabwo byoroshye turaguha amakuru ingenzi kandi akomeye turinjira nanone ku butaka bwa Kongo duherirwa marwagati mu mpfu zikomeza abaturage umuvurungutanyo ndetse no kwibwa bikomeye ubujura bw'akataraboneka ubushimusi n'ibindi bikorwa by'ubugizi bwa nabi umutabazi wenyine ni E23 kuko ibintu byamaze kuba bibi cyane barikanga nanone ibitero bikomeye cyane ngo bishobora kugabwa ku kigo cy'indege cya Goma nanone kandi ibitero bikaba bigamije ngo guca intege ndetse no gutuma ngo FARDC itazabona aho iparika indege nshya kugeza ngo amaze kugura mu Buhinde zigiye kuvanwa ibukavu zikazanwa hano Goma ngo zirindwe umutekano mu buryo bukaze cyane zigiye guhasha ngo E23 mu buryo bukaze mu nkengero za Goma turabivugaho si ibyo gusa turagaruka muri SADC no mu gisirikare cya MONUSCO bongeye guhuza imbaraga mu buryo bukomeye ngo bagiye kuvana E23 isake kubi na bwiza bafungura umuhanda kicanga sake ndetse na Minova sake uyu muhanda kugeza wabaye akasa mutwe mu buryo bukomeye ukomeje kugwamo abasirikare batari bake turagaruka ku ngabo z'u Burundi Minova ngo zimaze iminsi zarinangiye mu buryo bukomeye ngo nyuma yuko zishizwemo propaganda ko zitongera kurwanira Kongo ko gupfira muri Kongo n'ubundi ari ukuzira ubusa dore ko abapfiriye bose ngo nta n'umwe ukijyanwa mu gihugu cy'u Burundi abasigaye rero ngo batarwanye kugeza ngo bakiri bazima banze kwinjira mu mirwano kubwo impamvu zikomeye kugeza uruzurugamba karundura E23 ikomeje guhashamo koalisiyo ya leta nta mikino zihari hano ku butaka bwa Kongo turaguha operasiyo zose uko ziri kuvugwa nanone kandi ntabwo turi burekeraho turinjira neza mu yandi makuru akomeye akomeje kumvikana muri Nyiragongo ndetse nanone tuyagarukeho yose kuko ahantu hakomeje kubisobanura mu buryo bukomeye biravugwa neza ku Rwanda rudashobora kureka koko ubwirinzi kubwa impamvu zifatika kandi koko zumvikana neza ibyo byose turabikubwira ni musesenguzi bwimbitse turagaruka nanone kuri FARDC yasubije ikibazo gikomeye kugeza ubabajijwe n'itangazamakuru ikinshasa mu rwa mukuru rwagati wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ubwo sikabwe uvugira igisirikare cyose cya FARDC yabazwaga niba koko badatuye impungenge n'ibice 23 yafashe bagatangaza ko ngari ibice by'icyaro ngo bidafite icyo bimaze ngo kandi koko ngo nubwo 23 yabi bifite ngo nta kintu bivuze ibi no kwisuzuguza ngo ndetse no gukora hasi kuko ibyo bice byafashwe ngo byose biri ku butaka bwa Kongo bityo ngo insinzwi yabo iyongeye kugaragazwa bwa kabiri turabikubwira nanone kandi ibyo byose turabigaruka ku mutekano politike na diplomasi ikaze mwese nanone nshuti zacu z'akadasoko merere hose twongere duhure ni amakuru akomeye cyane kandi yihutirwa kugeza ubu tugiye kugarukaho maze mwibuke kubana natwe mukanda like subscribe ni kuri utomo tuko mukore no kunzugira maze ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye byakaze noneho byakomeye mu buryo bukomeye amakuru arisukiranye ubutitsa ava mu kibira hano noneho arakaze cyane kugeza ubukano kanya impfu z'abasirikare b'abofisi baba Geneva mu buryo bukomeye harimo umwise n'ingeneza w'umugore wa General Neva kugeza ubu wapfiriye muri ishyamba rya kibira nyuma y'uko ngo yaraje guhagarara operasiyo no kureba ibikorwa bikomeye kugira ngo atange amakuru bukuru ngo neza neza yigereyeyo nanone kandi bikavugwa ko yoherejwe mu kibira mu buryo kugeza ubu utari bwasobanutse neza ariko nanone ko yarapfiriye muri bitero biri mu byarakaje cyane General Neva ku buryo ngo arimo kuzana ingabo nyinshi noneho ngo ahubwo umugambi wawe ukajije mu rwego rwa nyuma umuti biteye gute rero n'operasiyo zumvikanye guhera ku tariki ya 14 mu ijoro rwagati ariko zigakorwa mpaka zirangije ijoro ryose ryabaye ry'umwijima ndetse n'urupfu rwihuse cyane ku basirikare bicishijwe imisumari nanone kandi bakicishwa ubuhiri n'ibyuma kugeza ubu nta n'umwe wigeze wumvikana cyangwa se sasi ryose ryumvikanye muri aka gace abasirikare bapfuye ubu bamaze kuzamurwa ngo bararenga ahubwo 600 ndetse binavugwa neza ko operasiyo yakozwe uyu munsi irengeje yakozwe ku bindi minsi yakurikiye dore ko operasiyo ya kibira ndetse yiswe inkuba indi kiswe imisumari izo arizo operasiyo zikomeje gushegesha ubutegetsi bw'u Burundi bwiyemeje gushyigikira ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bikomeza kumvikana mu kibira amakuru atariho ivumbi akomeza kumvikana aremeza neza ko umuryango wa Neva umaze iminsi mu kiriyo gikomeye ariko nabwo mu banga rikomeye ry'akataraboneka kubera ngo uyu musirikare ngo warumye ngo mubarangije imyitozo ariko nanone ngo yagisirikare
karengwe y'ubucengezi ndetse no gucengera mu birindiro n'ubutasi wari gutanga amasomo yihuse cyane kuri ZFDR zari mu kibira zigamije kugaba itero ku butaka bw'u Rwanda abasesenguzi n'abakomeza gukurikirana hafi by'izi nkuru baremeza neza ko ibari byo byatumye jenda neva muri iminsi arubira mu buryo bukaze cyane agahamagaza abasirikare benshi ndetse agakomeza n'ibikorwa ngo ubudahagarara mu rwego rwo kwihorera ngo ndetse amaze iminsi mu gahinda gakomeye no gushyira hamwe umuryango kugeza ubu umaze impamvu yohereje umusirikare ukomeye kugeza kuri uru rwego muri iri shamba ngo kujya kugwayo ndetse ngo no gupfira ubusa mu bikorwa kugeza ubu itari bifite gahunda ndetse n'intego nzima ariko nanone bagiriyemo ingaruka zikomeye amakuru nanone hari aremeza neza ko abasirikare bapfuye ngo ari benshi cyane burya bageze no kubona kuri 600 babandije na 30 twavugaga bari bake cyane rwose ngabandi barapfuye dore ko ngo nabakomeretse bose kugeza ubu uko bari bangana dore ko babarirwaga muri za 400 nta numwe waramutse nyuma y'ikubumara bari basize kuri ibyo byuma babateye byose byagiye bibahitana kuri hopitali Kamenge n'imirambo gusa zuzuyeyo ariko biravugwa neza ko nta numwe mu miryango kugeza uwo babuze ababo bari bari ku butaka bwa Congo usibye abarobeli bagiye baturutswa muri sugu bitandukanye bose bagiye bashingurwa mu byobo rusange abandi bo ngo ntibarahamagarwa ngo bahabwe n'imirambo yabo ahubwo ngo barakize neza ko ngo ubwo abasirikare bohereje mu gisekare bakiri mu myitozo kandi barapfuye igihugu cy'u Burundi kirimo amazi bira mu buryo bukaze izo operations zikibira kugeza ubuzikomeje kwa kasa mutwe mu buryo bukaze nyuma y'uko nanone Neva yanze kurekera ahubwo akongera ingabo n'ibikoresho bya gisirikare muri rikibira bikaba bikomeje kuba kasa mutwe mu buryo bukomeye amakuru dufite kugeza ubu dukomeje gukurikirana kantu ko kandi aremeza neza ko ngo atagomba kurekera atarabona impamvu ifatika ndetse ibikorwa by'ibyo yatangije nanone kandi afatanyijemo mu mugambi munini kandi mugari n'uwo bise kugeza ubu Gisekedi Chilombo umuterankunga mukuru w'iyi misiyo y'ubwiyahuzi ndetse n'ubwihebe ikomeje kumvikana muri iri shamba rya kibira mwabantu mwe ngaya makuru kugeza ubu ari kuvugwa atari hivumbikano kanya twamaze gutohoza udashobora gusanga handi ariko akomeje kumvikana si ibyo gusa reka nanone twinjire neza ku butaka bwa Congo turaheri goma mu nkuru zikomeye zikomeje kumvikana ziri guca ibintu mu buryo bukaze cyane ni inkuru zigaruka ku mpfu z'abaturage urutitsa nanone kandi zikagaruka ku bushimusi karundura n'ubujura bukomeye cyane buri gukorwa n'abawazarendo bahawe imbunda na Kinshasa nanone kandi aba barwanyi bakaba barahoze mu mitwe y'amabandi n'ubundi busanzwe yari amabandi ruharwa n'abasirikare bingirwa abasirikare batigeze bakora imyitozo ku mapeti y'ihaburikanya kugeza badafite ahashingiye Gisekedi yamaze kwimika ibikorwa by'ubugizi bwane mu buryo bukomeye usibye 23 yonyine zatabara uyu mugi naho ubundi ngo amaze kurimbuka byanya byo mu buryo bukomeye usibye ibyo ariko nanone ubwa bukomeye bwo burakomeje kuko 23 itari gukinisha neza neza operasiyo nyinshi muri uyu murwa mukuru udureko ubutuvugana ikibuga cy'indege cyagoma hongiye kugotwa mu buryo bukaze cyane nyuma y'uko bivuzwe